nyine ntabwo bamutonero twari turi kumwe ntabwo ari njyewe nuko nyine nagize ngo ncungure mutoni ariko n'ubundi bikarangira bamujyanye kuko nanjye nyine nabonye ibintu nari ndimo nayo ndi kwivangamo ntabwo ari byo be buriya nabyizi rero nungutse igitekerezo nubwo bamutoni bari kumbwira ngo njye kubashinja nkabivamo ubu mfashe umwanzuro ngiye kugenda njyeyo ubwo ntashaka kubidobya akaba ashaka singeyo nose ubwo aranshakira iki aho yahereye atanshaka ubaje kunshaka nimugoroba ari uko ndi bwigire kwa porofesa urabizi se kujyayo ahari wenda arabizi cyangwa aje no kuneka yumvisha amakuru nose wamenye umukecuru arakoze kabisa mbaga ari ikibazo byanshimishije nyine nkimara kubyumva sorry hangana ako nyine uzongera usubire umere neza niba wibutse kuma sorry se ese sorry ko yibayishwe ahitangira igihe bashatse n'amanzi ukazi kuyemera ku muntu warangiza ugahita usuka mu hasore ibindi icyo utakora umuntu ari mu isanduka ntiwamuhasore yayumva se wanayumuha ariko wowe se ko iba itagiye kuba bari bo bagiye roho yahise ibyumva ikamenya ngo ati bambwiye ngo nisore nyine ubwo ni ukwihangana nyine urabona cya gihe naje hano ndababeshya ndababeshya nyine ko nari ndi kumwe na ba Mutoni ntabwo nari ndi kumwe nawe mwese ko wabyivanze nyine hari impamvu nabivuze ni ikintu ni serivisi Mutoni yari yansabye ngo nyine nawe urumva umuntu mwakundanye ushobora no kuvuga ati genda wenda wibe ntiwajyayo kugira ngo umuntu murakundana kugira ngo azanakosha ngo genda wice umuntu ugende ibyo si byo ubwo si urwo rukundo ni uruhe wenda nyine ushobora kugenda wenda wagera nko mu nzira ukabitekerezaho wenda ugakwamira aho ngaho ukabanza ukicara ugatekereza ariko iyo ari ibintu bikubiye wenda ari nko kwiba bikuri hafi wabyiba ukabitekerezaho nyuma si byo nyine ntabwo bamutonera twari turi kumwe ntabwo ari njyewe nuko nyine nagize ngo ncungure Mutoni ariko n'ubundi bikarangira bamujyanye kuko nanjye nyine nabonye ibintu nari ndimo nayo ndi kwivangamo ntabwo ari byo be buriya nabyizi rero nungutse igitekerezo nubwo bamutoni bari kumbwira ngo njye kubashinja nkabivamo ubu mfashe umwanzuro ngiye kugenda njyeyo mbashinje ariko rino nabo rero buriya akenshi tugiye nko mu ijambo ry'imana ibyo bakoraga nabo ntabwo bari babigize gaye garukiriza bajya kubikora bari babizi kuko ntiwajya gukora ikintu ngo utegure ukuntu bari banziritse utegure ukuntu bafatiye mu nzira batabitekereje bari bane ariko nabo nyine ntabwo ari ni iki se nabo ntabwo aribo n'ibyari bibarimo ahubwo hari igihe nyine cyagenda hano waravuze ngo wakoze ngo ku muntu wagufashe ngo wowe umugabo nkumva amakoboyi njyewe ntabwo ari njyewe si twabonanye rimwe kuva cyagiye ari wari wakasa twabonaniye kwa ukamimbira ngo ati narabuze ngo ati naragututse njyewe uvugishije ukuri nigeze nkutuka nyine ibyo ngibyo katubyirengagize si byo byirengagize mbabarira basi nakubabariye ariko nyine ntabwo ari njye ahubwo buri ushobora gusanga
umuntu byihisha inyuma aruriya anyway niwa yari kumubeshyera gahe niwa yari kumubeshyera niwa yedora bayambaye amatriningi agajambara makoro agira ni pantalo yikoboyire agajambara amatriningi utuntu twudufite t-shirt nitwaje yambara nubeshye nyamara nikoboye arayambara oya yambara ahubwo wende ubwazambara wasibye oya nsi banjahe niwa yayambariye iratriningi ye icyatsi Jihore, nyamara ari je umuperereje neza byazamugwaho. No ayo ni ikinyoma ushaka kumuterekaho. Oya ntabwo ari ikinyoma. Kubabariye icya kabiri nacyo tugiye kukikubita. Nacyo uri kugira ngo dukeke kuri noyo kandi buriya wasanga nawe hari ibyo ushaka gupanga ukamubeshya. Ntacyo katubyihore. None se nari nje kureba Rakirak se arahari. Arahinyine imbaraga zimaze kuba nyeto uyiryamiye mune nago akiva munebe nyine nimba umushaka nimuza kumusanga ehe nta kibazo nyine namushakaga ehe niba wenda wamubwira akaza cyangwa se aba atari bubona ukagera hano uraza kumureba mu gikamyo ehe tujye nakubwiye wabirangije nabirangije Je suis là. Je suis là. Ariko buna warashara gucuritse reka reka urabyemeye. Burano yameye kujya kubwiraga ibyo. Nabyemeye tu. None ho ndumi. Ogayeri tu. Nase burashaka kugera ku kinone hora. Kandi arashaka wowe. Ngewe se. Isara nshaka dupanga ibyo. Ubwari we aje kongera kuzana ibibazo ngiye kwigira kwa profesa kwa mukuru w'ubwo agiye kuzana ibibazo ubwo aragiye kubidobya dore ko nta yaje ari kidobya nta wamenye ubwo ntashaka kubidobya akaba ashaka singeyo rwose ubwo aranshakira iki aho yahereye atanshaka ubaje kunshaka nimugoroba ariko ndibwigire kwa profesa urabizi se kujyayo hari wenda arabizi cyangwa aje no kuneka yumvisha amakuru rwose wamenya ari iki kimuza Tuneza yigize umwana mwiza kandi ubushize uzi ukuntu yaza agatukana ahubwo atubahana nyirabukwe bireke se jya wundi se yaje nkabibona mufata amaguru yiruka yaraduhinduye ibyatsi ngaho none ngaje ngo yigize ngo umwana mwiza araje nyine aducurike soso we ntiwabonye ukuntu yabanje kwigira umwana mwiza se yarangiza icyo yakoze ntiwakibonye soyo byagizeho ingaruka byose ahubwo Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Niwe yaramubona nibikote nibikoboye wapi nanje niko mubwije nakumubeshyera nyine ari kubyikura ahubwo nubwoba guko bamutone babajyana ngo barabatwaye ngo kandi ngo ibintu by'ubuyobozi ngo nahise mbivamo ngo biba bikomeye yari yabona ikise afite ubwoba nuko nawe wambereye ibamba ariko afite ubwoba yuko nawe perezida rimugeraho nawe ribikazi kamutwara ariko nubundi nashaka tuze nubundi Siko byose ari cyo cyaha kimwe na mutoni bagiye kuzereka
koko hari wenda nawe wababaye undi se wamutani we ntamaze kubabarira bababarira nanjye kupanga neza rye umugoba najaje nawe urya muhindagurika naze ko wari wanze nutagira vuba nubundi urashaka kujya aho babarekuye amasomo nimba ari bwo atangiye kumfata kugira ngo mbigenze nawe uri umwana sha sinzi byawe ntacyo wenda nawe nibagusaba imbabazi uzababare kuko nubundi ntacyo ubundi se gutasubiza ibihe inyuma imana yonyine erega niyihana urumva njye mbababarira hari igihe nababarira cyangwa nkabareka biraterwa nuko mayi niyo ubwonko bwanjye irakora n'integeka ngo genda ndagera nimbwira ngo bire kubabarira ndababarira iraguteye kandi nawe utinyuke polisi nawe uryamuhindagure ariko nawe hari banza ushaka kundeba mu bwonko nk'abandi bose yewe ubu amasanjye aho na ya bomuntu utwakorera mu bwonko ni bwo bucucugira murakubwira ibintu ngo wapi mu kanya ngo ndabiko nawe se uguri kuryamuhindagurika uri kucurika nk'uko gari yaje kugucurika hariya hanze ngewe nk'ucurika ngewe mvuga ikintu na kontorori kiri kuri kontorori nawe uransetsa pe ngaho genda ubwire gaheri genda ubwire kare nta kibazo nsangana ufite mbwire ubwira se akubwira ibyo avuga ubwira se rwose